inshuti y'imwe ne data nongeye kugusuhuza mwifuriza amahoro dukomora mu mwami wacu joseph christ imana iguhe amahoro n'umugisha nongeye kugushimira cyane uburyo twagiye tubana muri ibi byigisho by'abaheburayo mu gitabo cy'abaheburayo uyu munsi dufite imirongo isoza y'igice cya cumi na kabiri n'imirongo ibanza y'igice cya cumi na gatatu mu cyigisho cyacu aho umwanditsi w'iki gitabo yifuje kugira inama idasanzwe abantu bariho mu gihe gisoza amateka y'isi nkatwe abantu bategereje kugaruka kwa yesu abantu baha agaciro cyane iby'ubwami bw'imana kurusha iby'isi n'icyigisho cyiza ndagira ngo mbere y'uko tugitangira reka tubanze dusenge mana nziza izina rye rahabwa icyubahiro twabonye imbaraga zawe zagaragaye mu buryo waturinze zigaragara mu buryo wagiye natwe utuganiriza ariko imbaraga zawe zikomeye zagaragaye ubwo wadukuraga mu bupagani bwacu ukatuzana mu nzu yawe imbaraga zawe zagaragaye igihe ikaruvari waduhaga yesu kirisito ngo adupfire tukiri abanyabyaha izina ryo yarihabwa icyubahiro ku bw'ibyo rero izo mbaraga reka zikomeze zibane natwe turifuza imbaraga ya Mwuka wera kugira ngo iduhumure amaso itwereka aho igihe kigeze kandi itwereka urukundo dukunda kuko ari rwo ruruta ibyo turimo gucamo byose ngaho rero reka iyo mbaraga idusobanurire kandi abana bawe utujyane hirya y'inyandiko zisanzwe ahubwo dushyigikire dufate mu kiganza icyo kwizera gukomoka kuri wowe kuduha tubisabye mu izina rya yesu amen Nshuti mwene data nanone ntonge kuko kwishimira cyane muri iki kigisho tugeze mu gitabo cy'abahiburayo igice cya cumi na kabiri mirongo isoza aho turahera ku murongo wa cumi n'umunani tugeze ku wa makumyabiri na gatandatu ariko turaza guhita tujya no mu gice cya cumi na gatatu tugeze ku murongo wa duturuke ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa cyenda reka dusome rero igice cya cumi na kabiri umurongo wa cumi n'umunani itandukaniro ry'ubwami bw'imana bwo mu isezerano rya kera n'ubwo mu isezerano rishya kenshi na kenshi aya magambo bisa naho twagiye tuyiga cyane cyane ariko turagaruka ku kintu cy'ingenzi kimwe ndaza kubabwira murongo wa cumi n'umunani ntimwegereye wa musozi ubasha gukorwaho wakaga umuriro cyangwa ngo mwegere igicu n'umwijima wicura buri indi n'umuyaga w'ishuheri nijwi ry'impanda n'iry'amagambo abaryumvise bakingingira kutongerwaho ijambo kuko batashoboye kwihanganira ibyategetswe ngo naho yaba inyamaswa ikoze kuri uwo musozi bayicisha amabuye ibyo byose byari bite byari biteye ubwoba nicyo cyatumye mo avuga ati mfite ubwoba cyane ndahinda umushyitsi ahubwo mwegereye umusozi wa siyoni n'ururembo rw'imana ihoraho arirwo Yerusalemu yo mu ijoro kandi mwegereye iteraniro ry'abamarayika batabarika n'itorero ry'abana b'imfura banditswe mu ijoro mwegereye n'imana umucamanza wa bose n'imyuka y'abakiranutsi batunganijwe rwose mwegereye na yesu umuhuza wiseza ziranu rishya mwegereye n'amaraso aminjagirwa avuga ibyiza kurusha ayaberi nwirinde mutanga kumva iyo ivuga ubwo babandi batakize kuko banze kumva yababuriye iri mu isi ntanswe twebwe niba dutera umugongo yituburira iri mu ijuru ijwi ryayo ryateye isi igishyitsi icyo gihe ariko none ubu irasezerana ijiti hasigaye rimwe ngatera isi igishyitsi ariko si yo yonyine ahubwo n’ijuru na ryo igice cya cumi na gatatu guhugura kutari kumwe mukomeze gukundana urukundo rwa kivandimwe ntimukirengagize gucumbikira abashyitsi kuko bamwe bacumbikiye abashyitsi bacumbikiye abamarayika batabizi mwibuke imbohe nk'ababohanywe nazo mwibuke n'abagirirwa nabi kuko n'amwe muri mu mubiri kurongorana kubahwe na bose kandi kuryamana na kwe kugira ikikwanduza kuko abahehesi n'abasambanyi imana izabaciraho iteka ntimukagire ingeso zo gukunda impiya ahubwo mujye munyurwa n'ibyo mufite kuko ubwayo yavuzitiye si na hato kandi ntabwo nzaguhana na hato nicyo gituma tuvuga dushize ubwoba tuti uwiteka ni umutabazi wanjye sinzatinya umuntu yabasha kuntwara iki mwibuka babayoboraga kera bakababwira ijambo ry'imana muzirikane iherezo ryabo ry'ingeso zabo mwigane kwizera kwabo yesu kirisite uko yari arejo n'uyu munsi niko ari kandi niko azahora iteka ryose nimukayobywe n'inyigisho z'uburyo bwinshi bw'inzaduka kuko ibyiza ari uko umutima wakomezwa n'ubuntu bw'imana udakomezwa n'ibyo kurya kuko abitse taye kuri byo bitabagiriye umumaro inshuti yanjye nagirango nkubwire ngo uyu mwanya iki gitabo ni igitabo cyiza cyane incamake y'uyu mugabane tugiye kuganiraho pawuro yatangiye yerekana kwegera umusozi udasanzwe wa siyoni uyu musozi wa siyoni yavugaga yabanje kwerekana uburyo abigishwa cyangwa se abantu bari mu gihe mu butayu kumwe na Mose imana yabahaye metero batarenga ibategeka aho batari burenge ku musozi imana yagomba kwigaragarizaho kugeza ubwo na monse yavuze ku ko yumva afite ubwoba ahinda umushyitsi ariko paul yavuze ko twebwe twegereye umusozi urusha agaciro umusozi wa sinayi umusozi imana yavuganiyeho n'abantu ku bw'ibyo uyu musozi wa siniyoni kuki uvugwa ese uyu musozi usobanura iki paul yakomeje asobanura ngo umuntu aba yegerejwe ururembo rw'imana mu magambo make umuntu ugeze wowe wegerejwe umusozi wa sion uyu nguyu paul yasobanuye ko aba yegerejwe ururembo rw'imana aba yegerejwe iteraniro ry'abamarayika aba yegerejwe itorero ry'abana b'imfura banditswe mu ijuru aba yegerejwe umucamanza wa bose aba yegereje umuhuza w'isezerano kandi aba yegerejwe amaraso y'isezerano arusha agaciro n'ubusobanuro amaraso ya Abeli. ibi bisobanuye iki Bibiliya itubwira yuko urupfu rwa kirisito ni rwo rwatwegereje imana ndagira ngo mbabwire rero nta wundi muntu n'umwe ushobora kutwegereza imana wigeze abaho nta ntuzabaho murebe mu gitabo cy'abaheburayo abayobora igice cya karindwi umurongo wa makumyabiri na gatanu nicyo gituma abasha gukiza rwose abegerezwa imana nawe kuko ahora ngo basabire imana niyo yigije umunyabyaha hafi yayo niyo yiyegereje inyokomuntu niyo yiyegereje umuntu kugira ngo amaherezo ye ahinduke kandi ahazaza he hagire ibyiringiro ku bw'ibyo rero urukundo rw'imana rwatwegereje ururembo rwayo urukundo rw'imana rwatwegereje iterano ry'abamarayika abayobora igice cya mbere murongo wa cumi na kane ubu bahindutse abakozi agakiza. ikindi kandi urukundo rw'imana rwatumye twegera itorero ry'abana b'imfura banditswe mu ijuru nshuti yanjye ni ikosa rikomeye kuvuga yuko wamenya iby'imana ariko ukazaba uziberaho mu kirere imana ifite itorero ryayo ry'ukuri kandi iryo torero iryita itorero ry'abana b'imfura kuko yababyariye muri yesu kirisito kandi aba bana b'imfura byanga byakunda banditswe mu ijuru inshuti yanjye itorero rifite akamaro wenda mu bindi byigisho tuziga tuzamenya akamaro k'itorero ariko umuntu urukundo rw'imana rwagezeho uretse kumwegereza iby'agakiza rumwegereza n'itorero ry'abana b'imfura ku isi hari amatorero menshi ariko hari rimwe ryitwa iry'abana b'imfura banditswe mu ijoro kandi nanone paul yakomeje avuga ko urukundo rw'imana ni narwo rwatwegereje umucamanza wa bose mu magambo make turiho nk'abantu bazi ko igihe cy'urubanza cyatangiye ni itorero rimwe ryatangiwe mu cyamagana ni mirongo ine na kane kandi iri torero ryatangiranye no gusobanura abantu yuko urubanza rusohoye ryatangije ubutumwa bwa mureka wa mbere mu cyamagana ni mirongo ine na kane rivuga ngo mubaha imana muyihimbaze kuko igihe cyo gucira abantu urubanza gisohoye muramye yaremye ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko ibyashyuwe cumi na kane umurongo wa gatandatu n'uwa karindwi nta rindi torero ryatangiye mu mwaka cya cyamagana na mirongo ine na kane nk'uko twabibonye mu mateka y'amadini dufite uretse itorero ry'abadivatisemusi wa karindwi ku bwibyo rero aba bantu imana yiyegereje ikabegereza ibintu byose ikabegereza itorero ry'ukuri ikabegereza n'umucamanza wa bose bahise bamenya ko urubanza rwatangiye ikindi kandi urukundo rw'imana rwatwegereje umuhuza w'isezerano kirisito muri iki gitabo cy'abaheburayo kuva twagitangira kugeza muri uyu musozo wacyo baratwereka ko ari umuhuza w'isezerano rya kera ryananiranye n'isezerano rishya ryashyizwe mu bikorwa kubw'amaraso ya jesucristo bwibyo rero kirisito nanone urukundo rw'imana rwatwegereje umuhuza w'isezerano kugira ngo tugerane nawe isano kandi uretse ibyo ngibyo urukundo rw'imana rwatwegereje amaraso y'isezerana na ruta ya aberi nibyo koko abera amaraso ye yaramenetse ariko kumeneka ko ariyo ni kugira ubusobanuro iyo amaraso ya Yesu atameneka inshuti yanjye nagira ngo ngo paul hano yakomeje asobanura neza kutumvira kwakoze ku bisi asobanura neza ko abisiraheri batigeze bumvira ndetse nagira ngo ngire ngo ibi bintu nanone paul yabisobanuye mu gitabo cy'abaroma igice cya cumi na kimwe asobanura imbaraga ingaruka zo kutumvira kw'abisiraheri ariko aduha agasopo umurongo wa cumi na gatatu w'igice cya cumi na kimwe cy'abaroma ariko ndababwira mwebwe abanyamahanga yuko nubahiriza umurimo wanjye kuko ndi intumwa ku banyamahanga kugira ngo ahari nteze ishyari bene wacu mbona uko nkiza bamwe muri bo ubwo gucibwa kwabo guhesheje abari mu isi kwiyunga n'imana kugarurwa kwabo ni kuzuka hano barakomeje bandika amagambo akomeye makumyabiri na kabiri nuko rero urebe kugira neza kwimana kandi no kutabera kuriya ku baguye ni ukutabera ariko kuri wowe ni ukugira neza ni uguma muri uko kugira neza kwayo kuko nutagira utyo nawe uzahwanyurwa kandi ba bandi nabo nibatagundira kutizera kwabo bazaterwa nk'ingurukira kuko imana ishobora kubagaruraho ko wahwanyiwe ku giti cyavutse ari umunzenze ugaterwa nk'ingurukira kurera yo nziza utavuteho nkanswe ba bandi bene yo ntibazarushaho cyane guterwa murerayo yabo bene data kugira ngo mutabona uko mwirata ndashaka ko mumenya ibyiri banga bisiraheli bamwe banangigiwe imitima ariko si bose kugeza ubwo abanyamahanga bazinjira mu itorero bakagera ku mubare ushyitse nibwo abisiraheli bose bazakizwa nk'uko byanditswe ibi bishatse kuvuga iki ndagira ngo kutumvira ko abisiraheli bagatandukana n'ibyo kwatumye abanyamahanga bagira amahirwe yo kukwakira ariko ntabwo yambabwire ngo umubare w'abanyamahanga numara gusohora nk'uko abaroma cumi na rimwe habitubwiye abisiraheli bazongera bagaruke mu maso y'imana kandi ubwo imbabazi zizaba zivuye ku bo zaragiye abanyamahanga zigarutse ku bisiraheli nyirizina mbega uburyo bimeze paul yakomeje asobanura yuko hazabaho kunyeganyezwa ko ikintu icyo ari cyo cyose icyubatse ku imana kizasigara kitanyeganyega ese uku kunyeganyega kuzaba ryari? Ni irihe banga umuntu yakoresha ngo atanyeganyega paul igice cya cumi na kabiri cy'abaye burayo yagisoje avuga yuko umuntu w'imana akwiye gutinya imana akanayubaha ni nabyo n'ubundi muzasanga mu butumwa bwo mu bya cumi na kane umurongo wa gatandatu kugeza ku wa karindwi mubaha imana kandi muyihimbaze kuko igihe cyo gucira abantu urubanza giswe muri remyijoro ndetse n'inyanja n'amasoko muri buriya z'icyongereza aho ngaho basobanuye ko umuntu wubaha imana akwiye kuyitinya mubaye burayo igice cya cumi na kimwe abo twiganye twabonye yuko bivuga ngo kwizera ni ko kwatumye nowa atinya imana mu magambo make rero niba umuntu ari umuntu w'imana agomba gutinya imana kandi akayubaha ntabwo ari ugutinya imana k'uko umuntu yarimbuka cyangwa ikindi ahubwo kubaha ko mu rwego rwo hejuru kubyara gutinya kuko abantu bamenya yuko imana ica amateka nta mikino nta bindi ifata umwanzuro ikurikije urukundo ikunda umunyabyaha ariko idashobora kwirengagiza n'ubutabera bwayo inshuti yanjye rero nagira ngo twihute twinjire mu nce make gice cya cumi na gatatu paul iyi titire bayise impuguro zidasanzwe yavuze ku bintu by'ingenzi yatangiye uru rwandiko rw'abaheburayo yarutangiye asobanura gukundana n'urukundo rwa kivandimwe yerekanye ko nta yindi mpamvu igomba gutuma abantu b'imana bari muri Yesu bakundana nta yindi mpamvu igomba gutuma abantu bashishikarirana bakagenderana uretse urukundo rwa kivandimwe rukomoka ku imana yasobanuye ibiranga urukundo rwa kivandimwe icya mbere ni ugucu cumbikira abashyitsi yavuze yuko abantu benshi bacumbikiye ba marike abatabizi yavugaga ibya burahamu akavuga n'ibya nuwa n'ibya roti bande ikindi yavuze yavuze kwibuka no kwita ku mbohe nk'abari kumwe na zo yavuze ko nubwo abantu baba bafunze dukwiye kubatekereza cyane dukwiye kubazirikana pawuro kandi si ibyo gusa yagarukiyeho yavuze ku bigendanye no kurongora kurongorana ibingibi yabisobanuye gute yavuze yuko kurongorana gukwiye kubahwa arangije asobanura neza yuko kuryamana na ko na ko kudakwiriye gukwiye kurindwa abahehesi ndetse n'abasambanyi kandi si ibyo gusa turaza kubigarukaho paul yakomeje asobanura yuko gukunda impiya ari umwanzi wo kunyurwa kandi yerekana yuko kwibuka kw'imana iri kumwe natwe bikwiye kuduha icyizere ko ibintu bizagenda neza paul yakomeje muri iki gice cya cumi na gatatu asobanura yuko gufatira dukwiye yegufatira icitegererezo ku bantu b'abayobozi bacu abatuyoboye kera tukimenya imana dukwiye kwigira ku mico yabo myiza kandi ikindi yakomeje asobanura yuko kristo adahinduka mu gihe nk'iki ngiiki barimo kuvuga ko ibihe byahindutse leta z'isi zirimo guhindura ibintu amadini arimo guhindura ibintu imana n'ijambo ryayo ntibishobora guhinduka ko byubakiye ku muhame adahinduka pawulo yakomeje asobanura kwirinda inyigisho z'ibinyoma z'inzaduka zitesha abantu zitesha ubuntu agaciro nshuti yanjye ibi bintu twabyumva neza ari uko tugiye mu bitabo by'umwuka buhanuzi bibiriya ivuga iki ku musozi wa siyoni reka bariho duhera muri uku kugenda dusobanukirwa ijambo ku ijambo zaburiya makumyabiri na kane umurongo wa gatatu bibiriya iravuga ngo ninde uzazamuka umusozi w'uwiteka ninde uzahagarara hera he n'ufite amaboko atanduye n'umutima uboneye utigeze kwerekeza umutima we ku bitagira umumaro ntarahire ibinyoma uwo niwe uzahabwa umugisha n'uwiteka no gukiranuka abihawe n'imana agakiza ke mu magambo make uriya musozi paul yavuze abantu begereye twabibonye rwose urukundo rw'imana rwegereje abantu umusozi wa siyoni uyu musozi paul yagaragaje ibintu birimo harimo kumenyana n'umucamanza ukira abantu bose bo ku isi urubanza harimo kumenyana n'umuhuza harimo kubana n'abana b'imfura b'imana n'itorero ry'imana kubana n'abamarayika kugira gute ariko ibi byose bibiriya byise umusozi witeka umusozi rero mu ncampake ushushanya kuba muri kirisito Yesu kuba mu nzu y'imana kuba mu bwihisho bw'isumba byose aha baravuze ngo ninde uzazamuka uyu musozi rero ninde uzahagarara he he n'ufite amaboko atanduye umutima uboneye utigeze kwerekeza umutima we ku bitagira umumaro ntarahira ibinyoma uwo niwe uzahabwa umugisha n'uw'iteka no gukiranuka abihawe n'imana y'agakiza ke za mirongo ine n'umunani mirongo gatatu umusozi wa siyoni uri kase kase uburebure bwawo ni bwo byishimo by'isi yose niwo rurembo rw'umwami ukomeye siyoni yivuzwe ibigaragaza umusozi ukomeye kandi umusozi uriho ubwami hano baba bashaka kwerekana ububasha n'ibyo kirisita agenzura ku bw'ibyo rero siyoni yongeye kuvugwa yuko uburebure bwayo ari byo byishimo by'isi yose ni wo rurembo rw'umwami ukomeye uyu nta wundi rero ni kirisito niyo mpamvu muzasanga na Yerusalemu yo mu ijoro igereranywa na siyoni umurwa wa siyoni Zaburi mirongo irindwi n'umunani umurongo wa mirongo itandatu n'umunani bibiri iravuga ngo ahubwo itoranya umuryango wa yuda umusozi wa siyoni yakunze mu magambo make ubwoko bw'imana nabwo bushobora kwitwa umusozi wa siyoni imana yagize gute imana yakunze ku bwibyo rero ndagira ngo tujye muri za buri ijana makumyabiri na gatanu za buri ijana makumyabiri na gatanu umurongo wa mbere dukomeze biriya iranditse ngo iki turageza ku murongo wa kabiri indirimbo y'amazamuka abiringiye uwiteka bameze nk'umusozi wa Siyoni utabasha kunyeganyezwa ahubwo uhora uhamye iteka ryose nk'uko imisozi ngo siye rusaremu ni ku witeka gota abantu be uhereye none ukageza iteka ryose ameniyo siyoni ivuzwe hagaragaza ububasha bw'imana mu kurinda hagaragaza ububasha bw'imana mu gucungura hagaragaza ububasha bw'imana mu guha abantu umunezero babuze hagaragaza ububasha bw'imana kugarura umuntu mu buzima bwiza yatandukanyijwemo n'icyaha rero nshuti yanjye nagira mbabwire ngo paul avuga umusozi wa siyoni yerekanaga yuko abantu bakiriye yesu kirisito bakiriye ndetse begerejwe ibifite agaciro karute karuteko iby'abisirayeri bari baregerejwe ndagira ngo mbwirengo nshuti yanjye iriya misozi uriya musozi abisirayeri bahuriyeho imana yavuze ngo ntibaze kuwuzenguruka ahubwo bawushyireho ibintu bituma batawuwegera n'inka ntiziwegere niki uwo musozi bari buhererweho amagambo akomeye ariko najya mbabwirengo umusozi wa karuvari amahirwe yo kuwegera kugira ngo ngo buri muntu uyu munsi wa none buri muntu wese gukira kwe bisaba yuko akora urugendo rwo kwizera mu bitekerezo bye yarangiza akakira icyo ngicyo imana yakoze za buri cumi na gatanu umurongo wa mbere dawidi yasobanuye impamvu abantu batazanyeganyezwa twabonye muri iki gitabo cy'abaheburayo paul yasobanuye neza ibigendanye no kunyeganyezwa avuga yuko umuntu wiyubatse ku imana umeze gutyo atazanyeganyezwa ariko imana igiye kunyeganyeza ibintu byose bigomba kunyeganyezwa yanjye ayo magambo twayasomye mu baheburayo kandi ni amagambo akomeye none wakwibaza ninde utazanyeganyezwa abaheburayo murebe ayo magambo ahantu yanditse aratangaje cyane aho paul yari arimo kubisobanura aravuga umurongo wa makumyabiri n'umunani w'igice cya cumi na kabiri paul aratse ngo nicyo gituma ubwo twakira ubwami butabasha kunyeganyezwa dukwiriye gukomeza ubuntu bw'imana kugira ngo tubone uko dukorera imana nk'uko ishaka tuyubaha tuyitinya mu magambo make hejuru baranditse ngo ijwi ryayo ryateye isi igishyitsi icyo gihe ariko none ubu irasezerana ijiti hasigaye rimwe ugateza igishyitsi ariko si yo yonyine ahubwo nijoro naryo iryo jambo ngo hasigaye rimwe risobanurwa ngo gukuraho ibinyeganyezwa kuko ari ibyaremwe kugira ngo ibitabasha kunyeganyezwa bihoreho nshuti yanjye mbere y'uko twinjizwa mu karengane hazabanza kuba igihe cyo kunyeganyezwa kishungura ibintu by'inyeganyezwa hazabamye ni inyeganyega rikomeye ku buryo umuntu wese utubatse kuri kirisite umuntu utubatse ku rufatiro rw'ijambo ry'imana azegezwayo pe hano rero dawidi yatanze inama umuntu ushaka kuzahagarara kuri uyu musozi wa siyoni akazabasha kurangurura akanesha inyamaswa n'igishushanyo cyayo akaba atanyeganyezwa n'ubu buzima turimo gucamo bw'ibibazo agomba kuba ari umuntu ufite ubuzima buhuje na za buriya cumi na gatanu umurongo wa mbere uwiteka ninde uzaguma mu ihema ryawe ninde uzatura ku musozi wawe wera icya mbere nugendera mu bitunganye agakora ibyo gukiranuka akavuga iby'ukuri nk'uko biri mu mutima we utabeshyireshe abandi ururimi rwe ntagirire nabi mugenzi we ntanashyushye inkuru y'umuturanyi we mu maso ye umunyagisuzuguro arahinyurwa inyurwa ariko abatinya uwiteka akabubaha icyo yarahiriye naho cyamugirira nabi ntiyivuguruza ntagura izi feza kubona indamu zirenze urugero cyangwa ntiyemere ibiguzi kutariho urubanza ugenza atyo ntabwo azanyeganyezwa amen bavuze kugendera mu bitunganye bavuze kwiyubaka ku kuri bavuze kutabeshyeresha ururimi rwawe ukabwiriza ubutumwa bw'ukuri kandi ukaba umunyakuri no mu buzima busanzwe kutagirira nabi mugenzi wawe ntiwifuza ibye ntumugirire ishari ntushyushye inkuru z'ibintu udahagazeho turi mu isi yo gushyushya inkuru mu maso y'umunyagisuzuguriro umuntu w'umunyamafuti ntago ushobora kumushyigikira mu mafuti ye ariko batinya uwiteka ukabubaha warangiza ukaba uri umuntu utari nyamugirira irya n'ino ntugurize abandi feza kubona indwamo zirenze ngo amafaranga yica ubwonko bwawe kugeza igihe ubuvandimwe butakara umuntu umeze gutya ntashobora kuzanyeganyezwa reka twinjire mu cyo ijambo ry'imana ritubwira yanjye bibiri iravuga ngo iki dukwiye kuba abantu b'abanyempe iki gice cya cumi na gatatu gitangira kitubwira gukundana urukundo rwa kivandimwe kitwereka uko dukwiye gucumbikirana tugafashanya imigani makumyabiri na gatanu umurongo wa cumi n'icyenda haranditse ngo kwizera umuhemu mu gihe cya makuba ni nk'iryinyo ricitse n'ikirenge gitanye reka nkubwire wari wagera ahantu ukeneye kurya ariko ugasanga iryinyo ryawe ryaracitse murabizi neza iryinyo ricitse ritengwa nyiraryo hari igihe ribyuka ryakuriye hakaba n'igihe ujya kuri kurikuzi ugasanga ryagenze neza rero nshuti yanjye hari igihe ukundana n'umuntu ukamwizera mu buzima busanzwe mugakorana muri bizinesi mukabana ku rusengero mukabana muri corali n'ahandi ukamufata nk'umuntu w'inshuti magara ariko ukazasanga ni umuntu munsi w'amakuba rero nibwo uvumbura uwo muntu ugasanga yakubereye nk'iryinyo ricitse cyangwa ikirenge ryitanye ikirenge gitanye iyo bibaye ngombwa ko umuntu yiruka kigenda kimutega ku buryo agwa inshuti yanjye bibiri yarakomeje umurongo wa makumyabiri migani makumyabiri na gatanu yavuga ngo ''udabagirira umuntu ubabaye mu mutima ameze nk'uwiyambika ubusa mu mbeho'' kudabagirira umuntu ubabaye umuntu akakwe nta nubwo biri muri gahunda y'imana yuko abantu bagomba kudutakira cyane kugira ngo tubone kubaha umuntu ukabakabwa n'umwuka w'imana imana imukabakaba igatuma ajya gufasha umuntu atari na ngombwa yuko abigusabye ariko uyu munsi wa none twimenyereje ko tugomba gufasha abana ari uko bavuze amagambo menshi udabagirira umuntu ubabaye umuntu ukagenda ukamwegera ukamubwira uti abana baraburaye mfite umurwayi kwa muganga ibi nibi byabaye ibibazo n'ibi nibi ni ibibazo yarangiza akakubwira ati nanjye ipine ry'imodoka yanjye ryashaje ibi nibi ibi reka mbabwire nshuti yanjye ni byiza kwita kuri bizinesi yawe kuko ariyo ugutunze ni byiza kwita ku buzima bwawe no gutegurira ubuzima bwawe bw'ahazaza kuko nuhita nta wundi muntu uzagukurikirana ariko inshuti yanjye aho kugira ngo udabagirire umuntu ubabaye mu mutima birutwa n'uko wacicika ntugire ikindi umubwira umuntu akubwira ko umwana yabuze urushinge kugira ngo bamubage ari ku isenda warangiza nawe ukavuga ngo ku mafaranga ngo yo kugira ngo wogeshe imodoka haraburaho amafaranga make ubwo ni ubudabagizi kuba umuntu yakubwira ibibazo yiyikoreye warangiza ukamubwira yuko hari amafaranga ukeneye ufite aniveresere vuba urimo gutegura n'amafaranga ku banki make uku ni ukudabagira inshuti yanjye abantu benshi bagiye baza kudusaba bagiye baza kutwaka serivisi bagiye baza bababaye noneho natwe tukagira ngo tugiye kuba ibi bibazo byacu ahubwo ugasanga turabakomerekeje turabadabagiriye niba nta kintu uri bumarire umuntu saba imana iguhe guceceka kuko hari amagambo yawe wamubwira ugasanga ayo magambo ni ukumucyurira cyangwa ayo magambo amukomerekeje kurusha ikibazo afite udabagirira umuntu ubabaye mu mutima ameze nk'uwiyambika ubusa mu mbeho cyangwa nk'umushari wa vino usutswe ku munyu nta kintu biba bimaze wowe n'u makumyabiri na rimwe na umwanzi wawe nasonza umugaburire nagira inyota umuha amazi yo kunywa ena wayiti yanditse amagambo nakunze cyane ni amagambo ntekerezaho buri munsi nkumva umutima wanjye urimo uratera ukundi kuntu uwifuzwe ibihe byose paje mirongo cyenda na kane ena wayiti yanditse ngo ngo imbaraga yo gusabana yejejwe n'ubuntu bwa kirisito buriya hari abantu basabana abanywa inzoga barasabana abanywa ibitabi barasabana abakunzi b'umupira barasabana abantu runaka bavuka ahantu runaka barasabana yewe hari n'igihe satana ajya abikora abahuje ubwoko bagasabana n'abavuka ku musozi umwe n'abafite andi manyanga bakundaniye nabo barasabana ariko njyambabwire ngo imbaraga yo gusabana yejejwe n'ubuntu bwa kirisito niko elena wayiti yanditse igomba gukoresherezwa kugarura imitima ku reka isi ibone ko tudahugiye mu byo twishakira ahubwo ko dushaka ko abandi nabo babona ko imigisha n'amahirwe babona ku migisha n'amahirwe twabonye reka babone ko idini yacu itatugira abadafite impuhwe cyangwa basaba abandi birenze ubushobozi bwabo reka bavuga bose ko babonye kirisito bakore nk'uko yakoraga ngo bafashe abandi amenu ubu turi mu bihe bya koronavirusi turi mu bihe abantu bose bi mu ngo abantu benshi barakoraga ntibakibasha gukora ndetse nagira ngo mbabwire ngo uretse yuko uyu munsi wa none nk'uko w'Imana arimo gukora mu mitima y'abantu bigatuma abantu bagira icyo barekura bagafasha bagenzi babo nshuti yanjye nagira ngo nkubwire ngo igihe kirageze mu bihe nk'ibingibi nicyo gihe kiba kiryoshye niba waratangaga amafaranga muri ronchi ushyigikira corali ukayiha miliyoni niba waratangaga amafaranga yo kugura senti ugatanga amafaranga yo kugura imyenda ukaba waragiye ufasha abantu mu buryo butandukanye b'inchuti zawe ni byiza ariko iki kiba ari cyo gihe cyiza cyo kugaragaza kuri umunyedini mwiza umunyedini mwiza ntabwo yirengagiza abantu b'imbabare mu magambo make reka abantu babone ko idini yacu itatugira abantu badafite impuhwe cyangwa basaba abandi birenze ubushobozi bwabo iyi dini rero yakwinjiza abantu benshi mu itorero idini dini nk'iyi tuyifite mu mitima yacu abantu babatizwa nta mavuna mbega iyi nziza idini nk'iyi itugira abantu bafite impuhwe twagirira impuhwe abo tudasengana twagirira impuhwe abo dusengana twanarenga tukagirira impuhwe abashinzwe umurimo w'imana icyo nshaka kuvuga ngo twagirira n'impuhwe umurimo ubwawo nyirizina inshuti yanjye nagira ngo nkubwire uyu munsi wa none hari ikindi kintu paul yavuze aha ngaha mu gitabo cy'abayobora cumi na gatatu abantu batarimo gukurikira neza paul ku murongo wa cyenda aranditse ngo ntimukayobwe n'inyigisho z'uburyo bwinshi bw'inzaduka kuko ibyiza ari uko umutima wakomezwa n'ubuntu bw'imana udakomezwa n'ibyo kurya kuko bitabaye abitaye kuri ibyo bitabagiriye umumaro none inshuti yanjye iri somo abantu benshi batekereza yuko umutima ukomezwa n'ubuntu bw'imana nibyo koko ntabwo twavuga yuko hari ibiryo umuntu yazarya kugeza igihe ahindutse umukiriya ntago bibaho ibyo ngibyo ntago twakubwira ko hari imyenda uzambara kugeza igihe uzahinduka umuntu w'imana mu mutima ntago twakubwira inkarango y'ibiryo uzarya n'uburyo uzifata amaritiro y'amazi uzanywa n'ibindi n'ahantu uzicara n'ahantu wajya kubaka inzu hari umwuka mwiza ngo uzasange wabaye umukiriya oya ntabwo ariko tuvuga nta gihe na kimwe bishoboka yuko ubuntu bw'imana bwazasimburwa n'ibyo kurya ariko nanone inshuti yanjye umuntu w'imana ubwami bw'imana buratwaranirwa intwarane zibugishamo imbaraga imibiri yacu biba ivuga ko ari insengero za mwuka wera ku bw'ibyo rero urusengero rugira amabwiriza arugenga ntabwo umuntu yinjira mu uko ashatse ntabwo umuntu yinjizamo ibyo ashatse ntabwo urusengero umuntu avugiramo ibyo ashatse nta n'ubwo urusengero umuntu ajyamo yambaye ibyo ashatse cyangwa yitwara uko ashatse none niba biba mu nsengero zubatswe n'abana b'abantu zisanzwe byagenda gute ku bigendanye n'umubiri wacu ariwo wo rusengero rw'umwuka w'imana nacyo ni ikintu kidasanzwe reka mbabwire muze kureba mu gice cya kabiri mu cyigisho cya kabiri cyitwa imirire n'iby'umwuka mu gitabo cyitwa inama ku mirire n'ibyo kurya paji ya mirongo itatu n'imwe hernaguruki yaranditse ngo ntihakagire umuntu uvuga ko yubaha imana ngo yirengagize kandi akerense imibereho myiza y'umubiri maze yibwire ko kutirinda atari icyaha kandi ko bitabasha kugira ingaruka mu by'umwuka hari isano y'ubumwe hagati y'umubiri n'intekerezo kuba hari ibintu by'imana tutumva kuba hari ibintu tudashyikira yanjye ibi bintu biterwa n'uko imibiri yacu twaragiye dukurikiza icy'ubuntu nibyo koko christian twirika ruval ariko iyi mibiri yacu kugira ngo yakirana gaciro ibyabereye karuvari biterwa n'amahame iyi mibiri imenyereye niba waramenyereye kudatoza umubiri wawe kubaha amabwiriza y'iby' amagara mazima uzasanga n'igitambo k'ikaruvari ugifashe nk'urupfu rw'abandi bantu bagiye babaho basanzwe uyu munsi wa none hari abantu bigisha ibintu by'imana bakabyumva ari nko gusobanura firimu isanzwe kubera iki kuko batigeze bitoza inyigisho zo kwibungabungira amagara mazima barakomeje kuri iyi pe paje ya mirongo ine inama inama ku mirire n'ibyo kurya ku kagingo ka mirongo ine na karindwi na ka mirongo ine n'umunani baranditse ngo ababyeyi bacu ba mbere bagize ibyifuzo byo kutirinda bituma babura iwabo heza mu busitani bwa Edeni mu magambo make igiti eva yabanje kuryaho ni itegeko ryo kurya ni itegeko ry'imirire ryabanje kwicwa rimaze kwicwa risenya n'iby'umwuka byari biri muri we uyu munsi wa none abantu benshi bari kwihakanira kirisito ku meza abantu bagiye gutangira gupfa mu bitekerezo bitewe n'ibyo barya n'ibyo banywa elna white hano yaranditse ngo ababyeyi bacu ba mbere bagize ibyifuzo byo kutirinda bituma baburi wabo heza mu busitani bwa edeni kwirinda muri byose bidufitiye ubusobanuro burenzi byo kongera gukomorerwa tugasubizwa muri edeni twabuze mu magambo make aho kugira ngo dusubizwe muri edeni twabuze tumeze gutya ahubwo imana yakomeza ikatwihera amagara mazima ikaduha imyi ni magingwaya kwirinda muri byose bidufitiye ubusobanuro burenze ibyo kongera gukomorerwa tugasubizwa muri Edeni twabuze mu magambo make aho kugira ngo ujye uhora utekereza ibya Edeni twabuze wowe ukwiye kwirinda muri byose ufashijwe n'imana kuko byanga byakunda mu masezerano imana yasezeranye izatugarurira ideni twanyazwe ariko paradizo tuzaba turimo izaba ari nziza kurusha Edeni. akagingo ka mirongo ine n'icyenda muri icyo gitabo baranditse ngo kugomera amategeko agenga imibiri yacu ni ukugomera amategeko y'imana yesu kirisito ni umuremyi wacu niwe nkomoko yo kubaho kwacu niwe waremye imiterere y'umubiri w'umuntu niwe washyizeho amategeko agenga imibiri yacu nk'uko ari we washyizeho amategeko mbonera agenga imyitwarire y'abantu umuntu rero utita kandi ngo ahe agacingeso n'imigenzereze by'imibereho y'umubiri n'ubuzima bwawo aba imana bega uburyo twirirwa tuvuga yuko roma yakwiyeho amategeko y'imana tukagenda tureba abantu duhura n'abantu b'abapagani bambaye nabi tukavuga ngo ntibazabone imana kuko bameze gute ariko natwe mu gihe tudakurikiza amategeko nshuti yanjye reka nkwibutse nibyo koko izi nyigisho ni nziza zituma umuntu amaze kwakira ubuntu bwaciye muri christian yesu byibuze agira ubuzima bwiza muri iyi isi agahaha agaciro bigatuma imana imwongera iminsi yo kubaho mu gihe arimo kuyikorera ariko nagira ngo mubwire ngo izi nyigisho zonyine utarakiriwe ubuntu bwa kirisito nta kintu zazakugezaho nshuti yanjye nagira ngo twihute kubwo kwishimisha hano paul yageze aho avuga ibintu bikomeye cyane nagira ngo dusome umurongo wa kane kurongorana kubahwe na bose kandi kuryamana ko kwe kugira ikikwanduza kuko abahehesi Imana ni zabacirawiteka uyu murongo urasobanura iki kurongora buriya gusambana no kurongora ni ibintu bibiri bitandukanye kurongora ni ukubana k'umuntu umwe umwaka umugabo undi akaba umugore uko kurongorana rero kuba kwaciye mu buryo bwemewe bibiri bivuga yuko mu minsi imeruka abantu bazaba barya banywa bashyingira barongorana kandi icyo bibiri ishaka kuvuga ni iki ntabwo ishaka kuvuga yuko gushyingirana ari ikibazo oya hatazagira n'undi muntu ubyumva ahubwo nubwo twaba turimo gushyingirana abasore bari ahangaha mu nyumve n'amwe banyumukuze ni byiza gutegura ubuzima bw'ahazaza ntubwigizeho kure warangiza ugashyingirwa wo kubaka umuryango kuko mu munezero imana yashyize ku isi n'umuryango urimo ariko igihe ibyo bintu byagutwaye umwanya bigatuma uku bwa mbere kubona umugeni bigasaba yuko utamba kwizera kwawe ubukwe bwawe bugasaba yuko utamba n'akari gasigaye ku munsi w'ubukwe bwa bantu bakaza bakanywa amayoga warahoze uri umurokore warahoze uri umuntu usenga umugeni akaguca mu itorero wasengeragamo ry'ukuri rihamya amategeko y'imana rifite kwizera nk'ukwa yesu ukabura nshuti yanjye ibyo bintu uko ugenda utamba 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 uba ugenda winjira mu bintu by'ibibazo ariko hano paul yavuze iki kurongorana kubahwe na bose kandi kuryamana ko kwe kugira iki kwanduza ntagira mbabwire ngo imwe mu mpano imana yahaye abantu hari harimo no kororoka kandi uretse ibyo ngibyo ni byiza imana iremye umugabo n'umugore kugira ngo abo bantu umunezero Imana yahaye abantu hari harimo no kororoka kandi uretse ibyo ngibyo ni byiza imana iremye umugabo n'umugore kugira ngo abo bantu umunezero wabo ugaragarire mu bintu byinshi ariko by'umwihariko uwo munezero ugaragarire no mu imibonano mpuzabitsina bagombaga kugirana ibi rero bisobanuye iki iyi mibonano mpuzabitsina imana yashyize hagati y'umugabo n'umugore ariko mu buryo bwemewe byari ibintu byubashywe cyane reka mbibutse yuko mu byumba byacu buriya ni ahantu hadasanzwe hadakwiye kuvugirwa amagambo abonetse yose hadakwiye kuboneka ubugoryi ubwo bwo bwose kandi ndagira ngo kenshi na kenshi abamarayika b’Imana na yesu ubwe bajya baza kudusura ngo barebe inyifato yacu mu byumba byacu Nshuti ya rero ndagira ngo twirinde ubugoryi bwo mu cyumba mureme mwitangiriro mureme mwitangiriro kugira ngo iki kintu tucyumve neza itangiriro igice cya mirongo itatu igice cya mirongo itatu na yego itangiriro igice cya mirongo itatu na karindwi mirongo itatu n'umunani mirongo itatu n'umunani muri iyo minsi yud ni umurongo wa mbere mbereyo muri iyo minsi yud ava muri bene se aramanuka acumbika ku munyadura mu witwa gahira yud abona y'umukobwa wa shuwa umunyakana aramujyana na murongo asama inda abyara umuhungu amwita eri ubwo yuda abyaye umwana wa mbere yongera gusamo indi nda ayibyaramo umuhungu amwita onani yongera kubyara undi muhungu amwita shela yuda ubwo yamubyaraga yari kezibu yuda asabira imfura ye eri umukobwa witwa tamari eri imfura ya yud yari umunyabyaha mu maso y'uwiteka aramwica yuda abwira onani ati hungura so nkuko bikwiriye umugabo wabo ucikure mwene so onani amenya yuko umwana atazabuwe nuko aryamanye na muka mwene se ashyira intanga hasi kugira ngo adacikura mwene se icyo yakoze icyo cyari kibi mu maso y'uwiteka nawe aramwica uyu mwana yazize ubugoryi bwo mu cyumba inshuti yanjye abagabo benshi abagore benshi ijuru rijya ridusura aho turara rigasanga dufite ubugoryi ndetse abenshi ubwo bugoryi bukabokama rero paul asobanura ibi yagarutse yerekana ko abantu b'imana bari mu isi bafite imiryango ndetse niyo mpamvu iyi titire yayise inama zitari zimwe inama guhugura kutari kumwe ni uko abantu b'imana bari bakeneye inama zibafasha muri uru rugendo ntibakwiye kumera nk'abandi bapapa abapagani abapagani ibibazo bagiriye mu cyumba bahamagara kuri radiyo bahamagara kuri televiziyo baragenda bakajya mu bapfumu ariko twebweho abana b'imana natwe mu ijambo ry'imana no mu bitabo by'umwuka wanuze dufite amahirwe yo kumenya uko dukwiye kwitwara ku bigendanye no kurongora nta ku bigendanye no kuryamana kw’abarongoranye kugira ngo kutagira ikikwanduza bibiliya igaragaza neza yuko abantu batabashije kumvikana neza ku bigendanye n'imibonano mpuzabitsina byanga byakunda havukamo abantu babiri havukamo umuhehesi cyangwa hakavukamo umusambanyi umusambanyi n'umuhahesi bombi ni abasambanyi ariko umwe biracyari mu mutwe ariko yabuze uko abyera ubundi we yareruye aragenda ajya mu busambanyi umuhehesi rero ni wa muntu uba yicaye akavuga atumva ngewe umugabo wanjye ntabwo anyemura ibibazo nk'uko mbishaka umugore wanjye ntabwo anyemura ibibazo nk'uko mbishaka ariko akavuga hate hatazagira umuntu ntazandavura hatazagira umuntu umfata umuntu nabibaza yagira ngo iki mu by'ukuri uyu muntu ni umuhehesi yabuze uko ashyira mu bikorwa ariko umusambanyi we yareruye aya magambo arakomeye cyane reka nchuti zanjye reka tujye mu gitabo uh, cy'ubutumwa bwatoranijwe vorime ya kabiri ubutumwa bwatoranijwe vorime ya kabiri page magana atatu mirongo itatu n'icenda ena whit yerekanye indi mpamvu ishobora gutuma abantu bahinduka abahehesi cyangwa ntibabashe kugira icyo bimarira mu bigendanye n'ubuzima bw'imibonano mpuzabitsina ari naho satana arimo kuzamukira agatera abantu kutanyurwa imiryango igasenyuka pawulo yakigarutseho kuko nchuti ntabwo yari gusozak Ibintu nabyo atabigarutseho kuko imibanire mibi y'abashakanye yaba iyo mu nzu busanzwe cyangwa iyo mu buriri ishobora gutuma iby'imana bavuze n'ibyo bizeraga birangira inshuti yanjye enaweti yaranditse mu butumwa bw'atoronijwe ya kabiri paje magana atatu mirongo itatu n'icyenda avuga ngo kubwo kwishimisha abagabo n'abagore bakuza irari ry’inda zabo barya ibyo kurya bikize kandi byuzuye ibirungo by'umwihariko inyama no kunywa ibinyobwa bikangura umubiri nk'icyayi n'ikawa bikabatera kugira irari ry’indengakamere umubiri urarwara imyanya y'urwungano rw'igogora ikangirika ubushobozi bw'ubwenge bukijimishwa mu gihe ibyifuzo bibi bikangurwa maze bikarusha imbaraga ubushobozi bw'imico mbonera irari ryinda rirushaho kurenga kamere kandi kuritegeka bikarushaho gukomera mu magambo make noneho rero hano babanje kugaragaza impamvu ya mbere ibyo nywa ibyo ndya ibyo ndeba ibyo ntekereza bifite uruhare runini mu kuzamura iruba ryanjye nkahinduka nk'inyamaswa kandi muri iki gitabo nanone hari amagambo akomeye cyane yanditswe muri iki gitabo cy'ubutumwa bwatoranijwe volume ya kabiri paje ya makumyabiri elena wayiti yanditse amagambo akomeye arandika ngo twahanganye n'umurimo w'ubwaka ukorwa mu ibanga kandi uyobya muri niyu Hampshire, no muri vermo ibyaha byo kwihandagaza byakorwaga ndetse n’irari ribi rigahabwa intebe na bamwe nyamara bitwikiriye ukwezwa hatangiye kuboneka abantu b'indaya abantu bafata abantu bakabashyiramwe ngo barimo barabigisha inyigisho zo kwezwa ariko waza kureba ugasanga aba bantu abagore bagiye muri ibyo bintu n'abagabo babigiyemo bafite ukundi kuntu bangiritse ena wet yarakomeje arasobanura ngo bigisha inyigisho zishyigikira ubusambanyi twabonye ibyanditswe bisohora ngo mu bihe bizaza bamwe bazagwa bave mu byizerwa bite ku myuka iyo bya n'inyigisho z'abadayimoni inyigisho z'abadayimoni zatangiye kwigishwa abagore bakagenda bagiye ngo bagiye gusaba imbabazi bagiye gusaba imana ngo basabane nayo bagahura n'ababwiriza b'abanyantege nkeya irari ryamaze kumunga icyavagamo nta kindi e nawe taravuga ngo twahanganye n'umurimo w'ubwaka bw'aba bantu bavugaga ibyo kwihandagaza byakorwaga ndetse n’irari nirariribirigahabwa intebe inshuti yanjye nagira ngo nkubwire ikintu gikomeye ubu tugiye guhura n'abantu bacurika amasomo ya Bibiliya tugiye guhura n'abantu bacurika ibihamya Umu umuntu Umu urimo gushaka gufata umugore wa kabiri kuko wa mbere batangiye kutumvikana arimo arashaka umuntu umushakira ibihamya umuntu ushaka kujya gushaka uwo batizera kimwe arimo arahiga abantu basomye cyane ngo bamushakire ibihamya umugabo ushaka guta umugore we ngo batandukane arimo arashaka abahanga muri bibiliya ngo bamushakire igihamya ariko nagira ngo mbabwire inshuti zanje tugiye guhura guhuran'inyigisho z'abadayimoni zerura rubusambany. ubusambanyi niba hari ubusambanyi bukomeye burimo gukorwa ni ubusambanyi burimo gukorerwamu abantu bitwa abanyamadini uyu munsi wa none nshuti yanjye nagira ngo nkubwire ngo ibyo tureba ibyo tuvuga ibyo dutekereza amagambo tubwirwa imikino dukinana n'abantu bandi bishobora kugira icyo bikora ku bitekerezo byanjye n'ibyawe kandi twarubatse ibyo kandi n'amagambo tubwirwa n'ibintu tureba nk'amafilime bishobora gutuma uwo mubana utishimira urwego rwo munezero aguha mu gihe muri mu mibonano mpuzabitsina ibi rero nagi mbabwire mu gitabo cy'intambara ikomeye ere nawe tuyasobanuriye yuko satanajya agera no mu byumba ariko abantu ntibabimenye ese ufite ubuye bushobozi uretse gusenga gusa nibyo byakubashisha kumenya niba satani ari iwawe muri salo cyangwa yarageze mu cyumba ndagira ngo ubwire amagambo akomeye mu gitabo mu rwandiko rwa kabiri rwa timoteyo igice cya gatatu umurongo wa gatandatu paul yanditse amagambo akomeye arandika ngo kuko muri bo yaramaze kuvuga ibintu by'ibimenyetso by'iminsi y'imeruka ariko umurongo wa gatandatu dukunze kugarukira ku murongo wa gatanu muri iki gice cya gatatu cy'urwa kabiri rwa timoteyo ariko umurongo wa gatandatu ntabwo tujya tuwusoma mwumva ukuvuga kuko muri bo harimo abagabo bomboka mu mazu bakanyaga abagore batagira umutima baremerewe n'ibyaha batwarwa n'irari ry'uburyo bwinshi bahora biga ariko ntabwo babasha kugira ubwo bamenye ukuri hagiye kuboneka abagabo bomboka mu mazu y'abandi bavuga yesi ashimwe bomboka mu mazu y'abandi bahobera abagore b'abandi hagiye kuboneka abomboka mu ngo z'abandi bagaragariza abagore b'abandi urukundo cyane rw'abagabo babo kandi nanone mu gihe nk'icyo kirimo abagabo irari n'iruba ry'ubusambanyi ryamaze kwica hazaboneka abagore batagira umutima nabo bazaza bumva ibyo babwiwe bagire ngo ni ukuri nshuti ya nge kugira ngo utaba muri aba ngaba tekereza ku isano yawe ufitanye n'umugore wawe isano ufitanye n'umugabo wawe uyihe agaciro cyane kuko iyo sano ishobora gutuma iby'imana byinjira muri wowe neza cyangwa ntibyinjire muri wowe nshuti yanjye pawuro ibi bintu kuki yabitinzeho yabitinzeho yerekana yuko yesu kirisi uko yari areje ni ko ari niko azahora mu mategeko abisereri bahawe harimo ayo kubaka urugo hari harimo ayo kubana n'abandi neza hari harimo ay'umubiri ubuzima bwawe uko ugomba kubufata hakaba n'amategeko cumi y'imana igihe yesu yatangiraga umurimo intumwa nazo byanga byakunda buri kintu muri ibyo mbabwiye zagiye zicyubakaho kugira ngo abantu b'imana bakira amasezerano abayuda bari barananiwe kwakira kandi najya ngubwire ngo ibi bintu izi nyigisho igihe ryacu ryatangiraga mu cyamagana 144 zahawa amahirwe yo kwakira ibi bintu byose byari byarananiye abayuda kugira ngo twe kubwo kwakira kristo atubere ibanze ibyananiranye mu gihe cyose cyahise aba aritwee dusiburanz twongere gutuma sosiyete y'abantu yongera kwakira ibi bintu kugira ngo ibe nzima Nshuti yanjye rero nsoza iki cyigisho ndakwingingira kugira ngo imana itugenderere abadayimoni bari muri twebwe abadayimoni badutera ku bigendanye n'inzira izo arizo zose bacamo baje kudukoresha bigizweyo n'imbaraga ya yesu kirisito kandi Mwuka w'imana abone yuko tumanitse amaboko dutsinzwe n'iri jambo kugira ngo uku guhugura kutari kumwe pawuro yabwiye iri torero natwe kuba ukwacu kugira ngo uretse kwiga iby'ubuhanuzi bugiye gusohora byibuze ubwo buhanuzi buzasange turi mu ruhande rw'imana turi ku musozi wa siyo twegerejwe aba twegereye umucamanza twegereye umuhuza twegereye itorero ry'abana b'imfura ari ryo torero ry'imana twanditswe mu ijoro kuko turi mu itorero ry'abana b'imfura nibyo mbasabira nanjye nisabira mu izina rya yesu Amen. witeka amana nziza izina ryawe rihabwe icyubahiro tunezerewe cyane ku bw'ijambo ryawe guturuka mu itangiro kugeza mu byayishuwe icyo wagiye usaba umwana w'umuntu kugira ngo abone agakiza kiracyari kindi ntabwo uko duhagaze uko turiye uko tunyweye bishobora kutuzana kuri wowe ariko twamaze kukumenya none hari impinduka iboneka mu byo turya hari impinduka iboneka mu byo tuba hari impinduka iboneka mu marangamutima yacu witeka niba uzatura ku musozi wawe wera ndifuza kuzaba kuri uwo musozi ariko ibimenyetso biranga abazatura kuri uwo musozi yaba njyewe yaba naba abana bawe turimo kwigana iki cyigisho twese turabikeneye kugira ngo tutazanyeganyezwa nta handi hantu dukura ibyiringiro uretse kuri wowe tumanitse amaboko ngo uze utugenze uko ushaka tubisabye mu izina rya yesu amen